Umva ibyo ntibishoboka kuko umugabo wanjye yabyumvaga nuko urupfu rwe rwegereje. Ese kuko nta kintu witaho uzi ko tugeze uhinduka we. Ariko ubwo koko iby'umwana akubwiye urabyemera bifata nk'ukuri? Umve ndashaka kumenya icyo uriya mugore asigaye yavuganye na musaza wanjye. Aha gusa umenye ko ugiye kwitiranya n'uriya mugore. Ntacyo nitiranya ariko mbimenye. Hari icyo ushaka kwibariza? Nta kibazo mbaza. Wa mugore waje hano cyagiye papa wapfa uzahana atuye? Ndahaza. Ndashaka uze kuhanyereka ikintu ushaka kumwibariza. Nta kibazo tugende. Ariko mere ibyo urimo urabizi cyangwa? Ndabizi byihorere ndabyikurikiranira amaraso si amazi. Soko munana ari kwira habaye iki? Wo mama yitabye imana. Kuki? Yaza kise kandi. Wa muntu wahora n'iki ku rupfu rugiye kutumaraho abaturanyi. Mana we, yararwaye se? Yewe yararwaye, ariko urebye gupfa ke kwatunga abantu benshi cyane. Gisimbabajwe na karakana kagiye gusigarara agapfuye. Yo,
Birababaje disi ariko niwe nta kundi. None seta uriya we yari azi ko yapfa. Nizera ibyo uriya mwana avuga koko. Ariko se ko nzi ko umugabo wanjye yari arwaye sinaba ngiye kwiteranyiriza ubusa. Ko mbona na mushiki wese atangiye kutanyizera, ndakora iki koko kugira ngo yumve ko ibyo uriya mwana avuga atari ukuri? Meze bite uzuri mbone hariya we nagaho mamona nagaho mamona nikise kutambwira sibyo kuvugwa sinabona uko mbivuga mama uzi ko cya kigore kishe data nacyo cyapfuye ngo mera ibyo numva nibiki yapfuye ariko ni hatari bwo mwe bakitubwira icyo yazize numva umuhungu yamuje bisoni isoni isoni atese uzi ko bari batangiye kutubwira ukuntu cyamwishe yarageza amfateye hejuru ubwo se nawe yapfara ngo kuko nawe yapfa mu bantu bumva arabivuze abantu bose bahita baturebera icyarimwe bahita bapfuka umunwa turasohokamo turirukanka niko munyane wajya ugira ubwenge uratinya kuvuga amagambo nk'aya ngaya mu bantu nta soni wigira nk'umwana utararezwe utagira ikinyabupfura uratinya ubwo koko mana yanjye ariko mama ubundi ujya umenya ko uriya mugore yagize uruhare kugira ngo data apfe cyangwa ariko munyane wabyohere ko nawe yapfuye koko byohere mwana wanjye Mary ntakubwira ibyo uriya mwana abikubwira nawe ukabishyigikira nk'umuri umwana azadukoze isoni azadukoze isoni dukore iki koko reka tu mbabare koko reka kurira mburokore gukomeza kurira iminsi ibiri yose urimo urarira mburokore kurira wese ukomeza kunera agahinda wese ukomeza kunera agahinda kuki namenye na mama wawe koko ibibazo byose ntabwo biba bimbayeho mwana wa ihangane guhera uyu munsi umbere umwana hadi ubuko ko mama yarapfuye cyangwa azagaruka mwana wa mama yarapfuye kandi ubyikuremo